tubiri inyuma ariko navuga ko ari umwe mu bagabo bafite amata byo kurwana no kwishyura imyenda rifite abagiye attention nge ndayimana ko rikosa mukogor cha robot ari ku mpira kubuga mahiranze ikipe ya Rayon Sport kukirango waruwakije mpira afashe wenyine hari ya precipitation igihunga navuga kitari ngombwa mukogor cha robot byo kurwana no kwishyura imyenda rifite abagiye attention nge ndayimana ko rikosa mukogor cha robot ari ku mpira byo kurwana no kwishyura imyenda rifite abagiye attention nge ndayimana ko rikosa mukogor cha robot ari ku mpira iri hagati mu kibuga giye gutegwa na captain master bawo erekanyije neza mitima isaac kamara Shisha Bound Zurisan Kopando Aleon Sporo Uvichoria Ava Farabici per Aleon Sporo Batteria di Tego Musa Kamara Devi Mupira Rianese Chane Nicola Sebuato Aruaso Tumpiani Avasha Kukoro Cosa Mutkagato Chane Aria Musa Kamara Zuri di Tego Chambere Muri Saison Muri Aleon Sporo Aleon Sporo di Tego Chambere igitego gishimishije cyane Musa Kamara ahita ashima Imana ariya ati Allah Akbar fuego igitego cyiza cyane kuri passe iturutse kwa Mitima Isaac ateruye agapira neza agacereka ku mutwe wa Musa Kamara. Musa Kamara nawe ntiyazuyaza arunama agapira ubwo Rayon Sport yo namenduka ari yakora bategereje kuraho ko baza kugira mu wenda ba Musa Hussein izuba rikaba ryongeye kuva akazuba kavana akavura kagwe cyarimwe ere namwe shata subira inyuma mu koko cha roba bo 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 gol mwite mu koko cha roba umuganda yari yifashe gato cyane akubwira ati hano ngomba kugususura ishoti rekura ishoti ariya rekura roketi ariya rekura ikompura ariya rekura umukogor cha robot adolfo kurarasha ariya mukura victory sport kimwe Rayon Sport kimwe fuego Lobat mukogor cha ikoze ibintu benshi batatekerezaga bari bazi ko agiye kuyipasa cyane cyane ko yari muri metu suzu mpira kwa Zubel erita tu control ishota tarariya ukura neza cyane abo basore bakiri bato b'ikipe ya Mukura Victory Sport cha yaba Zubel ndetse na erita tubona ko bari kugerageza kwa erita tu munze tushe rimwe a control rimwe itareba mu izamu ndetse ni shota teri bakadre kandi rari nikize mu nguni habaye gukora akazi gakomeye cyane ku muzamu Adolf none kuri inshuro uryamye umupira abasha ku panchinga iyo nyira ko ikose njya cyahari abatoza baracyafite byinshi byo gukora muri uyu mukino attention mukogor cha roba ibi ni ibiki umuganda yisize mu gice cya kabiri uyu muganda ibintu ari gukora ahangaha ntabwo bisanzwe rekura irindi shoti ariya tutize umujyanga riza abafana b'ikipe ya Rayon Sport mukogor cha roba cya kabiri ariya kora ku mupira gato cyane ari witwa eritatu mukogor cha robati Reprise aria! Reprise dovore mbicciare aria! Reprise umurino! I shot di carica messa! Mukura Victory Sporo Bibiri! Rayon Sporo Cimge! Fuego! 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 Lopati Mukogor cha yongera guhagurutsa abafana hano. Yeah, ni kipe ya Rayon Sport. Iki nicyo bita kwigaruka, icyo bita kwisuganya no kugaruka mu bihe byiza. Felicien
ni akazi gakomeye cyane ko mutoza Bernard Tanga ikipe ya Rayon Sports Terestaria umupira rawuzamuye ni penalty nibyo clear penalty umupira ukoze nakaboko rwose umupira arazamutse Feresi ate umupira Tanga ari umupira arazamuka ni penalty ni penalty penalty nziza rwose wabanaga nubundi mwizamu hano umupira nyine uba wahinduye direction y'umupira nako akaboko niko gahindura direction y'umupira icyo gihe rero bari penalty nibyo yasimbutse nabi yasimbutse nabi azamura amaboko azamura amaboko birabyo gusimbuka nk'ino ri hamiriza mu mupira bari ikozeho ni igitego iri mu bintu batoza umudefense kwanza kujya simbuka amaboko ye atayarambuye penalty igaragara rwose angaha imaka arakoze cyane director Gustave kutugarura miryo shusho wabibonye soteri yakoze Kayumba soteri rwose yakoze waruri nyuma ariko birangira awukoze ona kaboko neza cyane rwose biragaragara ah sant sana sant sana dushimira umuntu witwa Valentine uri kuri slow motion tugushimira cyane anga abahakana ucimaka barebye neza rwose bitabibona ko ucimaka rwose nabwo babyumva Celeste ariko penalty amaze kuyitereka ari umukwagi Rey Andre Wilionana agomba wa muntu we byihore cira birarura agomba kumenya ko utera penalty muri resport ari ariko ibaze kamaro y'irwanda ukayiraka abantu bone kurwana penalty Boato c'est Boato gol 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 cyara kama penalty nziza cyane ari Andre Wili kinuza kurangira fuego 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 ahagurutse abafana Rey Andre uri Esombe Onana aterekamo penalty neza cyane mu kaboko kiburyo kumuzamu Sebo Ato Nicolas ugerageje kuryama ngakuremo ariko asanga umupira wamaze kugera mu rushundura tayari bibiri bibiri rero hano kuri stade ya Kigali Celeste rero umukino waberaga kuri stade ku minota 59 Esombe Wili Rey Andre Onana Kumunota 78 kuri bitego 2-2 ubu Rayon Sports kwije amanota 19 mu gihe Kiyovu Sports